ya Savie asenga niyo nzasenga abandi nibambwira yabo nzababwira ati mu izina rya Yesu ijambo rimwe ngiye kubwira abantu mu buzima profete byukura bagirana Noheli sinjya nemera abantu banzi nk'umuntu utapfa kwemera kubera iki iyo umuntu akuze ikintu ugenda gisesengura nkamenya niba ari cyo cyangwa atari cyo amen ariko imana iri kwa Savie yego ni imana ishoboye byose impamvu nyivuze ni iyihe ntabwo ari uko umushumba yampagaritsa ariko uyu mushumba akiranukira ahagaragara n'ahatagaragara icya kabiri hari akavideo katiho abantu baransanga baravuga ati ngwino bivugaho bibi uyu munsi naje ibintu niboneye hano uriya muntu aryamye hano hasi uriya mukobwa ntiyamukozeho ntiyamuvugishije yamubwiye ngo dayimoni waturutse iravuga tujya tuvuga ukuri abatwanga batwange abadukunda bagira gute ariko umunyamakuru wose uzongera guhagurukira intumwa y'imana yego umuhanuzi w'imana Savie imana yizamuhitana umva impamvu mbivuze ni ukuri ko imana umuntu yigaraguye hasi atamukozeho aramubwira ngo dayimoni witwa nde umuzima aravuga ati nitwe Siperanse ntabivuze mu byumva ndatungu ni Siperanse yose yego niba ukeneye ahantu hari ibihe byiza ahantu imana ikivuga ahantu imana igikora ahantu imana ikibohora abantu ngwino kwa Pastor Savie muri Alalume Kagugu Noheli ni umusore yemerewe gutera umukobwa wese wakwemera bakazabana yego rero ibintu profete yavuze nta cyaha na kimwe njyewe mbibonamo uriya mugore nta mugabo agira nibura ngo muvuge ko yavangiwe akavuga ko yateresa umugore ugira umugabo mwemuretse akakanwa kazavuga ibyiza imana ibampera umugisha n'imbaraga z'amavuta haleluya guhera uyu munsi kamera nzajya nicaraho n'uzajya uvuga umushumba nabi numva ndabizi ko imana yampaye imbaraga zo gutesha no kwirukana uwo muntu uzajya mucyahira kurivuga ati irukanka ava ahangaha kubera ko mbonye imbaraga z'iki z'imana dukomere imana amashyi mu izina rya Yesu la kala zala wide bnfo heta ya se enema sopere mando wa munitra umusaza aherutse guhurira n'undi nyabugogo aramubwira ati wasaze ryari atesha bundi aramubwira ngo ca mu nyanya nanjye ace muri dodo tubivuyange gusara n'ugushishikara ariko waje imbere y'imana uricaye umeze gutya masoko ayiva bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zigisiyoni abiyo bageze mu gikombe mpaka bahindura ahantu h'amasoko aho nariyinuye ntabwo ariho nituye yesu yaranyimuye ntabwo ariho gituye we mpakuye amafaranga mpakuye umugisha nahakuye n'inkweto n'ejo nzahakura igikositimu n'ejo bundi nze mpakure iki komera imana amatsi ko hano hakiriho abantu bazima haleluya haleluya ndabyibuka yaje hano yambaye inkweto ihengamye hano yanaracitse kubera sheraje nyinshi ndabireba rwose numva amararanya umuntu ukorera imana kuriya arasengera na yereko bagira numva ndarize ndababaye cyane nibwo nyine yemerewe gutereta umukobwa wese ashaka ubyemera ndavuze rero mugabanye urunwa vuvurizera zanyu muzigabanye
nsubiriremo ninjye wamubwiye ejo ngwaze. Noeli ni umusore yemerewe gutera umukobwa wese wakwemera bakazabana. Yego, yego. Rero ibintu profete yavuze nta cyaha na kimwe njyewe mbibonamo. Uriya mugore nta mugabo agira, nibura ngo muvuge ko yavangiwe akavuga ko yateresa umugore ugira umugabo. Nta mugabo agira. Yego, kuba yaravuze, yaravuze. Wakubwira abo twagiye tubwira ko Imana yabatweretse bakadutera ishoti. Ntawe uzi twajyanye Fabri, ntawe uzi twajyanye kinzanye. Ngaho muceceke. Tugezeyo barahanura baravuga tuyu. None. Twakiriye umukozi w'Imana. Arambura ibiganza dusuhuze. Bwira uwo muntu ngo uceceke uhereye uyu munsi. Amen. Yego, turamwakiriye adusuhuze mu kanya tugiye kumukubitizo ebyiri z'umuriro aririmbe, hanyuma Satani n'abakozi be biyahure. Amazina ni fa profete byukurabagirane Noheli yezerewe Imana kuba mu gitaramo cyabera. Uyu ni we mushumba, navuga ngo ni umushumba wanjye bitewe n'ukuntu meze. Impamvu mbivuze nta yindi, umwe mu bashumba bagira amavuta y'Imana, umwe mu bashumba barwanywa cyane kubera ko najya amavuta uyu mushumba afite ubwo umuntu usanzwe simurwanye ntacyo naba ndicyo. Niyo impamvu bamurwanya ni uko afite amavuta y'Imana. Dushimiye n'abakunzi b'umurage w'abera badukurikiranye nonaha. Imana ibahe umugisha. Ndanezerewe cyane muri iki gitaramo, hanyuma Yesu Kristo abahe umugisha. Ariko mbwira mugenzi wawe ngo Satani arakinga ariko ntiyegeka. Satani nta gakinga yegekaho. Ongera umubwirire ngo ibyaguhigaga byose biraburaye mu izina rya Yesu. Imana yakoro ibahe umugisha. Dukomere Yesu amashyi meza cyane. Narimbuze ngo dukomere Yesu amashyi. Aho nari ntuye ntabwo ariho ngituye. Sawa, murakoze. Hari undi muntu usigaye tutakiriye ra? Edije, sawa. Mwebwe mwabaye mute, ubwire ngo Imana ishyize urugi rukinguye imbere yawe. Mubwire ngo kandi nta ubasha kurukinga. Amen. Ufite umuntu urwaye abashoboye kuraramo, muzajya muraramo mupfa kutadusakuriza, ariko ushaka kuraramo ni uburenganzira bwawe. Ubwo nupfiramo ibyo birakureba, upfa kutazampamagara wapfuye. Nta muntu mbujije kurya, tuzajya twiyiriza nimugoroba dutahe tugire icyo dufata.
umuntu ufite ikibazo wonsa cyangwa utwite kurya nturenza urugero urabyemerewe. Amen. Amen. Umuntu ufite imiti anywa kurya nturenza urugero urabyemerewe. Umuntu ushaka gusenga kutarya ukazamaririndwi urabyemerewe. Upfa kutazagwa hano gusa ibindi ni ibyawe. Murakoze. Profeti turakwakiriye dukomera Yesu amashyi bagufashe uririmbira Imana. Kandi nge ndagukunda mu bantu bakurwanya, mu bantu bakuvuga, mu bantu bazakuvuga. Pastor Xavier sindimo, mfite Yesu munini wo kuvuga. Sesenguye ngakurikirana mbisubiremo. Nta cyaha wakoze, nta mugore w'abandi waterese, uwo weretswe. Nta mugabo afite akeneye kurongorwa, ahubwo Imana imutabare nawe imuha umugabo. Iririmbire rwose tukwakiriye dukomera Yesu amashyi. Haleluya. Tuzamurira Imana icyubahiro mu izina rya Yesu. Twongere haleluya. Imana igiye kurangiza muri aya materaniro mu izina rya Yesu. Uwashinyaguriwe ku musaraba aravuga ati byose birarangiye. Birarangiye, birarangiye, aravuga ati byose birarangiye. Uwashinyaguriwe ku musaraba aravuga ati byose birarangiye. Birarangiye, birarangiye, aravuga ati byose Yeah, we're not in the
guteje cyamunara ariko humuri ijuru ryarakuranguye ubwubone si yaguteje cyamunara ariko humuri ijuru ryarakuranguye ujya guhigaga byose dore birabura yewe kandi abanzi bawe bakozwe n'isoni uko bishimitse ntabwari ko bishikura wowe humuri imana iza kugirira neza ntacyo zakariya yari kuvuga batari nk'abamari batazaga imana reba amabanki yacu amarenga igihe nikigera ntacyo zakariya yari kuvuga atari yabona ineza imana ya nimumureke aca amarenga igihe nikigera maze ubavuge ntacyo zakariya yari kuvuga ese yavuga ate atari yabona ibitangaza by'imana nimumureke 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 aca amarenga igihe nikigera maze ubavuge igihe nikigera zatobora avuge iba nk'ishyigaye imana umwe iminsi hari umunsi umwe azatobora avuge ntacyo zakariya yari kuvuga atari yabona ibitangaza by'imana aho nari ntuye yanyimuye ntabwo ariho nyituye we ariko ijambo rimwe ngiye kubwira abantu mu buzima profete byukura bagirana noheli sinjya nemera abantu banzi nk'umuntu utapfa kwemera kubera iki iyo umuntu akuze ikintu ugenda gisesengura nkamenya niba ari cyo cyangwa atari cyo amen ariko imana iri kwa saviye yego ni imana ishoboye byose impamvu nyivuze ni iyihe ntabwo ari uko umushumba yamuhagaritsa ariko uyu mushumba akiranukira ahagaragara n'ahatagaragara icya kabiri hari akavidewo katiyeho abantu baransanga baravuga ati ngwino bivugaho bibi uyu munsi naje ibintu niboneye hano uriya muntu aryamye hano hasi uriya mukobwa ntiyamukozeho ntiyamuvugishije yamubwiye ngo dayimoni waturutse iravuga tujye tuvuga ukuri abatwanga batwange abadukunda bagira gute ariko umunyamakuru wose uzongera guhagurukira intumwa y'imana umuhanga umuhanuzi w'imana saviye imana yizamuhitana ibi ntabwo bafite bwo kubivuga abantu banzi ku mateleviziyo atandukanye ariko ni ukuri kuyamamagaye nzavuga abandi bashumba bateme badakorana n'imana ariko uyu mushumba noneho ndabyiboneye aka kanwa kanjye mbivugiye imbere y'iteraniro ntabwo kazigera kamuharabika kubera ko bene data bari hano hanze hano mumpera umuze kubera ko bene data bari hano hanze baraza bakareba abantu bameze nkatwe abantu bavuga rigahita ryiruka bakavuga ati turagukubita amafaranga uyu mushumba ugira ute umuvuge nabi ariko niyo bama miliyoni mushumba ni ukuri kuyamamagaye aka kanwa ntabwo kazigera kakuvuga ibibi kazavuga ibyiza mbonye mube muretse aka kanwa kazavuga ibyiza mani bampera umugisha n'imbaraga z'amavuta haleluya aka kanwa kanjye kazavuga ibyiza nabonye kuri intumwa y'imana saviye abadiyesipora abantu bari hanze bose babyumve
y'abakunzi ba prophète Noël guhera uyu munsi uyu muntu no kuri ku Imana pastor uremewe mu Rwanda niwe mu pasteur wemewe bivugiye imbere y'iteraniro reka nkubwire umva impamvu mbivuze no kuri ku Imana umuntu yigaraguye hasi atamukozeho aramubwira ngo dayimoni witwa umuzima aravuga ati nitwe Esperance nta bivuze mu byumva ndatungu ni Esperance yose yego mu byo ngo nundi witwa ngo ni Minadamu nuko imbivugiye hano guhera uyu munsi kamera nzajya nicaraho n'uzajya uvuga umushumba nabi numva ndabizi ko Imana yampaye imbaraga zo gutesha no kwirukana uwo muntu uzajya mucyahira kurivuga ati irukanka ava ahangaha kubera ko mbonye imbaraga z'iki z'Imana dukomere Imana amashimwe y'izina rya Yesu la kala zala wide bnf heta ya se enema sopere mando bunitra reba indirimbo yitwa siho nyituye umusaza aherutse guhurira n'undi nyabugogo aramubwira ati basaze ryari ati ejo bundi aramubwira ngo ca mu nyanya nanjye ace muri dodo tubivuyange gusara n'ugushishikara ariko waje imbere y'Imana uricaye umeze gutya ibya samura turirimba niyo ndirimbo twese Yaje kukurira hijana nyanye Yaje kukurira hijana nyanye Yaje kukurira hijana nyanye Yaje kukurira hijana nyanye Yes.
ngeze mu gikombe paka baratura hantu hamasoko hahirwa bafite mu mitima yabo inzira zitunganye zijya isiyoni abiyo bageze mu gikombe paka bahahindura ahantu hamasoko aho nayinuye ntabwo ariho nituye yesu yaranyimuye ntabwo ariho nituye we ijambo rimwe ngiye gushimira umuntu imbere ya televiziyo z'umurage wa bera tv hari n'akandi kazina numvise uvuga ko agateleviziyo keza gavin tv radio today hejuru duwe inama urebe noneho ntabwo ari ibyo tera koro ngwino iyi nkweto mwambaye mwayo yamenguri agahinda mu munezero anyuzuza mahoro n'ibyishimo wibuka naje hano kuririmba indirimbo ivuga ngo ntacyo zakariya yari kuvuga atarabona ibitangaza by'imana nari nambaye inkweto ihengamye ihengamye usumbambonye aravuga ati mwana wanjye ntabwo ukaba guhereza imwe ariko ndavuga ngo kuba avuze ngo imwe byose hari ikintu kigiye guturika hano yikubitamo indirimbo korode bibati biramwotsa bimwotseje ijwi riramubwira ngo uyu mwana babonye ko ari kubyina ariko inkweto yahengamye mwana yego aramubwira ngo wambara kangahe ashobora kuba atanabyibuka aramubwira ngo ku cyumweru uzagaruke hano ndebe unsinyare nzakubwira iyi nkweto nambaye yimaye 2023 ino ndirimbo nayikoze nambaye nayikoze nakoze indirimbo yitwa ubutwari nambaye iyi nkweto ukimara kumpa iyi nkweto umuproducer witwa Karenzo yahise ankorera indirimbo ikomeye y'ubuntu n'uyu wafunguye umugisha wawe iyi nkweto yawe wampaye wanguriye iyo nyikubisemo nkabyina mbabwira imana ngo ubundi ntibemere amateka rero dushimiye imana ahangaha nahakuye donaje mpakuye amafaranga mpakuye umugisha nahakuye n'inkweto n'ejo nzahakura igikositimu n'ejo bundi nze mpakure n'ikindi komera imana amatsi ko hano hakiriho abantu bazima haleluya ndabyibuka yaje hano yambaye inkweto ihengamye hano yanaracitse asheraje nyinshi ndabireba rwose numva amararanya umuntu ukorera imana kuriya arasengera na yereko bagira numva ndarize ndababaye cyane nibwo nyine umwuka wanyongikore gira icyo ukora ntabwo byose tubisoza ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ko dufite amafaranga menshi ahubwo ni ukugira iyerekwa haleluya amina tujye namaze kuyimuhashize iminsi aramamagara kuri telefone kuri watsapu ambwira ibintu azibagirwa haleluya tujye nako byagendaga neza nibyo yambwiye ariko byarasohoye haleluya byarasohoye kubera iyo nkweto hari n'inkweto ishobora kuba yaraguze sinibuka amafaranga yayiguze ariko ntabwo ari munsi y'ibihumbi 40 ariko ishobora kuba yarazanye miliyoni zirenze 20 haleluya mana nishimwe cyane byarigenda ntabyibukaga ariko arabinyibukije imana ikomeze imuhe umugisha kandi mwaguye
ndakugurira iyindi Imana ya Saviye asenga niyo nzasenga abandi nibambwira yabo nzababwira ati mu izina rya Yesu reka dukomere Yesu amashyi nari mvuze ngo dukomere uyu mwami amashyi reka subiremo ijambo nigeze mvuga no mu gitondo narivuze niba ukeneye ahantu hari ibihe byiza ahantu Imana ikivuga ahantu Imana igikora ahantu Imana ikibohora abantu ngwino kwa Pastor Xavier muri Alalume Kagugu niba ufite umuvandimwe akeneye kubohoka akeneye kwakira umugisha yarasenze ibintu bikanga mutungira gatoki umubwire uti ngwino kurara rume kagugu kwa Pastor Xavier Imana iracyahakorera ndemeranya neza n'Imana yaremye ijuru n'isi Imana yacu iracyakora kandi ntago izigera ihinduka ntago tuzigera duhindurwa n'ibihe n'ukuri tuzakomeza gukiranuka no kubaha Imana kugeza Yesu agarutse Imana ibahe umugisha